ndabasuhuje ikaze none kuri Birakureka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane abantu tubana umunsi ku wundi, munyereka ko mushyigikiye, muhari. Namwe bashyashya muje kwiyica no ya Birakureka, murakaza neza, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero tugiye gukora umuti. Niba nawita amazi y'urukundo, niba nawita umuti w'urukundo, ubwo nimwe muzampa izina rihwanye n'icyo muzabona ibi ngiye kubabwira bikora, kuko ni umwe mu miti y'akataraboneka. Hari igihe uganira wenda ni ukuvuga ngo ushobora kuba ari umukunzi wawe, uwo mwashakanye, cyangwa se n'abantu bo mu muryango n'abandi bantu muhura, ariko ukajya ubona ntabwo bikigenda. Ubundi se byagenda gute? Kandi hari umuntu wahigiye ko aho ugiye utazahirwa, umuntu akavuga ati umva kanaka, nta kintu azakora ngo kimuhire, nta muntu bazabana ngo bumvikane, nta muntu bazamarana kabiri, kandi koko akabigeraho. Mureke rero fata karafu turiya turongo tw'icyayi, harimo abambwira yuko kutubona bigoye, yenda ibyo ndabyumva bitewe n'aho umuntu atuye, ariko n'abatuye mu ntara hari isoko riba ari rinini ryo ku ntara, ntabwo bino birungo bishobora kuhabura. Mudarasini, karafu, nibyo bita za piripiri manga biba bihari, na za tangawizi, byose bijya mu cyayi. Karafu rero nazo ziba zihari, cyane ko ntizinahenda. Abatuye mu mujyi bo rwose mumbwiye ko mwazibuze, mwaba muntengushye cyane. Naho zimbereka muri videwo zaho hasi, karafu mbereka n'umudarasini n'ibindi bimera, ariko ibyo nibyo mwakundaga kumbaza cyane kuko tubikoresha kenshi. Karafu rero nta nubwo zihenda, sinavuze mbereka ako bafungira ijana, hari n'utwa 200. Impamvu naberetse ko ijana, igiceri cy'ijana y'amanyarwanda, ntabwo ari uko nashakaga wenda se kugira gute, nari nshatse kubereka ko amafaranga waba ufite yose turiya turongo watubona. Icyo gihe naberetse n'umudarasini wa 200 kari akanyuzemo. Byaterwa n'ibyo ushaka, amafaranga ujyanye yose bino birungo baguha ibihwanye nayo wabahaye. Ntabyo kwanga uri ipasa muremure ujyane menshi, oya, nta mpamvu. Reka no gutinda rero, ufata turiya turongo twa karafu, ugafata kamwe kamwe ukabara 16. Murabizi turabarika, kuko si ifu. Iyo ushaka ifu ushobora kuyisekurira cyangwa se ukashyira mu kamikseri ukaba wakibonera ifu, ariko si yo tugiye gukoresha uno mwanya. Tugiye gukoresha turiya tuba tubumbye turiya tw'utupiyese turiya kuno tugaragara nyine. Hanyuma ubare 16 udushyire mu icupa ry'amazi, rishobora kuba ari irya plastike cyangwa se ari iry'icyuma, iryo wabona ryose. Washyiramo amazi angana wenda ushobora kupima nka mililitiro 250, ubwo ni 1/4 cya litiro y'amazi. Hanyuma ugapfundikira twa turongo twawe. Ikintu ugiye gukora, uravuga icyo ushaka, aho ubona bitagenda hose, uwo ubona hagati yawe nawe bitari kugenda, bya bindi nyine ubona biri gucumbagira, cyane cyane urukundo, nta gikundiro, ntaki. Hanyuma iminsi 3 uba ariyo ubibika, ni ukuvuga ngo umunsi wa mbere urakabika, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu icupa nyine murarifundikira. Hanyuma umunsi wa 4 wenda ugiye nko kujya ahantu, ufate ya mazi sasa, ya yandi winitsemo karafu, wisiga. Ushobora kwisiga mu ntoki no mu maso, niyo wakisiga umubiri wose ni ubushake, bitewe n'amazi wakoze uko angana. Umva uwo muzavugana noneho ntazagusubiza inyuma, azakwereka urukundo, azakwereka ko akwishimiye. Simbabwire gute se, mwebwe mugende mubikoreshe, muzambwire urukundo atigeze aguha,
araruguho kayoberwa ahantu yari yararushyize kwikavuga se n'ahantu yari yararubitse akaba avuye kurubikura. Mwakoze kubana nanjye, mukunze ibyo mbagezaho, mwakora subscribe, like na comment, mwagasharinga no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.